Kera habayeho umuntu akitwa Ngarama, akaba n'umugaragu w'umwami. Muri icyo gihe hariho igisiga kinini kikitwa Saruhara rwa Nkomokomo mu mwami wishwe n'ibisiga. Abantu bari barakigize indahiro. Cyagiraga amaboko cyane, kikabuza umwami guturwa. Cyabonaga abafite amakoro kikabica, ibintu byabo kikabirya. Umwami aza kugira umujinya, agiteza ingabo ngo zizakice. Ingabo zirahaguruka zijya kwica Saruhara rwa Nkomokomo mu mwami wishwe n'ibisiga. Saruhara imanuka hejuru izica zose. Umwami arongera yiteza ingabo, Saruhara nazo irazitsemba. Ntihasigara n'umwe wo kubara inkuru. Amayira arasiba, ntihagira usubira kugera ibwami, bose batinyaga Saruhara rwa Nkomokomo mu mwami wishwe n'ibisiga. Bukeye Ngarama abwira umwami ati, ndashaka kwica Saruhara rwa Nkomokomo mu mwami wishwe n'ibisiga. Umwami aramusubiza ati, Ngarama urabeshya ntiwakwica Saruhara. Nayiteje ingabo nyinshi irazinesha zose, imbuza guturwa. None inzira zabaye ibisibe. None Ngarama wimbeshya, ntiwashobora Saruhara rwa Nkomokomo mu mwami wishwe n'ibisiga. Nzi kuri umugabo, ariko rero ubugabo ntuburusha abandi bose. Saruhara yishe n'intwari nyinshi. Ngarama abwira umwami ati, ninica Saruhara uzangororera iki? Umwami aramusubiza ati, niwica Saruhara nzaguha uruhande rw'igihugu cyanjye cyose. Ngarama acurisha ubuhiri bw'icyuma kandi abwira umwami ati, mbagira inka. Umwami arayibagisha. Ngarama yenda uruhu, yenda n'amaraso. Uruhu araruzingazinga, amaraso ayisiga umubiri wose. Uruhu ararwifureba. Ajya aho Saruhara icira ibintu. Arambarara hasi mu nzira, akinjika itako n'impiriye mu ntoki. Inkona iraza iramurora, iravuga iti, uyu mupfu wapfuye agapfana agahiri n'agahinda sindamurya. Muri uwo mwanya haza ibisiga byinshi, bizana n'umwami wabyo Saruhara. Biraterana birora aho Ngarama agaramye, biramwitegereza. Saruhara ibwira Sakabaka iti, naherukaga bama akagabo, none jya kurya uriya mupfu. Sakabaka iramwegera, iramwitegereza, igaruka bwangu igira iti, uriya mupfu wapfanye agahiri n'agahinda simbashije kumurya. Kumurya ni ukwigerezaho. Saruhara ibwira ingurusu iti, jya kurya uriya mupfu. Ingurusu iragenda, isanga Ngarama yahindurije ijisho, ishya ubwoba. Igaruka ivuga iti, uriya mupfu mu mabyiruka yanjye sinamuriye, none sinjya kumurya kandi yarapfanye agahiri n'agahinda. Ibisiga byinshi bimugeraho, ariko byanga kumushira amakenga. Saruhara nayo yari ifite akoba, ariko irikomeza, yanga guhara ishema n'igitinyiro. Niko kubwira ibindi bisiga iti, murasara, uyu mupfu mu mabyiruka yanjye naramuriye. Namuriye mu Mutara w'Indorwa, namuriye Bunyabungu, namuriye Buryasazi, namuriye Bunyabuntu, kandi mpora murya iminsi yose. None mwese ndabagaye, ntimukwiye kuba abagaragu ba Saruhara mbandoga Nkomokomo, ndetse ndanabatsemba mwese. Ibisiga birasubiza biti, Nyagasani utwice cyangwa udukize, ariko uriya mupfu ntawashobora kumurya. Saruhara iti, murimbwa, njyeweho ngiye kurya uriya mupfu kuko nta cyatuma ntamurya. Iramanuka itanda amababa imbere ya Ngarama. Igihe ishaka kumudonda mu ijisho, Ngarama yikoza ubuhiri mu mashanya. Saruhara yumva irashize, ariko ipfa kwihangana. Ngarama nawe yungamo. Saruhara igondeka ibaba, ishaka kumuturuka hepfo. Ngarama aribirindura, ayikubita ubuhiri ku kinwa kirabyinagara. Saruhara irisimbiza kumukubita urwara. Ngarama ayikonja amaguru. Abonye ko ayicogoje, asohoroka muri cya gihu, aba ku muheto we ayikubita umwambi mwibaba urayahuranya. Aritaza arayikubita, ayivuza amahiri cyane arayica. Ibisiga byose birahunga. Amaze kuyica atuma ibwami ngo baze kuyiheka. Baraza barayitwara, bayireka umwami. Bose batangarira ubugabo bwa Ngarama. Umwami aramugororera cyane, amugabira n'inka nyinshi. Ngarama aratunganirwa. Ibwami naho harakundwa haragendwa. Sijye wahera hahera Saruhara rwa Nkomokomo, umwami wishwe n'ibisiga. Nongeye kubashimira inshuti bavandimwe mudukurikira kuri uyu murongo wacu Ubuzima mu Nkuru TV. Uyu munsi rero twabagejejeho umugani wa Saruhara rwa Nkomokomo, umwami wishwe n'ibisiga. Ni igisiga cyari kinini, cyari cyarajengereje igihugu, cyatumaga umwami adaturwa amaturo n'abaturage be. Rero intwari Ngarama yaje kukica,
birangira inzira zongeye kuba nyabagendwa, umwami arishima ndetse n'amaturo amugeraho ku bwinshi. Reka rero mbashimire ko mukomeza kudukurikira kandi mukadutera inkunga mukanda subscribe, n'abatarayikora kandi nimuyikore kugira ngo rwose mujye mubona imigani ndetse n'izindi nkuru zitangaje zinyura kuri uyu murongo wacu. Ndabifuriza rero gukomeza kugira ubuzima buzima, ibihe byiza.